nongeye kubasuhuza kandi mbifuriza ubuzima bwiza ndetse mbifuriza n'ibihe byiza. Uyu munsi rero turarebera hamwe indwara ya diyabete, bamwe bita indwara y'isukari, ariko navuga ko ahubwo ari indwara y'imyifatire y'ubuzima umuntu ahitamo, lifestyle disease niko yenda se twayita. Bimwe rero mu bintu bivuga ko bishobora kuba bitera iyi ndwara, umudogiteri James Anderson, professor of medicine kuri University ya Kentucky, yavuze ko iyi ndwara iterwa n'ibinure byinshi mu biryo ndetse n'ibinure byinshi biboneka mu mibiri yacu. Kandi nanone hari n'izindi nyandiko zihamya ko iyi ndwara nanone ishobora kwiterwa n'isukari nyinshi, gukoresha iyi sukari nyinshi ndetse n'ibindi bintu byose biri mu bwoko bw'isukari. Bimwe rero mu bimenyetso by'iyi ndwara ni uko harimo kugira inyota ndetse kunyaragura cyane nijoro ndetse no gushonja cyane. Ndagira ngo mbibutse ko diyabete turi kuganiraho ari diyabete type 2, niyo turi kuganiraho. Mu buryo rero bw'ukuntu wakwivuriye diyabete type 2 nuko mu buzima bwawe hari impinduka zigomba kubamo, cyane mu bintu wakundaga gukora. Hari ibyo ukwiriye kureka ndetse hari ibyo ukwiriye kongeramo utakoraga. Mu buryo rero wakwivura iyi ndwara ukoresheje ibintu byoroshye, kuko mu bisanzwe iyi ndwara kwa muganga ntabwo barayibonera umuti uyivura burundu, ahubwo bagushyira ku binini cyangwa se bagushyira ku inshinge ukabikoresha mu buzima bwawe kugeza igihe upfiriye. Ariko ndagira ngo mbamenere ibanga, mbabwire ko hari ibintu ushobora gukora ndetse hari ibintu ushobora kurya, hari n'ibyo ukwiye kureka kugira ngo iyi ndwara uyikire. Wajya kwa muganga bapima bakayibura. Ibi ndi kubabwira ni ukuri kandi ni impamo, kuko nzi abantu bakize diyabete badakoresheje imiti yo kwa muganga kandi bakaba bakiriho ari bazima. Ni ibintu rero bishoboka. Uburyo rero ushoboye kwivura iyi ndwara ni uko bwa mbere hari ibintu ukwiriye kureka. Mu bintu rero ukwiriye kuvana muri gahunda zawe cyangwa se mu bintu wakoraga, icya mbere, ibintu byose bikomoka ku matungo, ku nyamaswa. Ibyo ni ibintu bijyanye n'inyama, amata, ibyo bita cheese, ice cream, amafi, inkoko, inyama z'ubwoko bwose butandukanye ukazireka. Butter ndetse na sausage, ibi byose ukabireka. Ni intambwe ya mbere, nuko hari ibintu ukwiriye kureka. Ibindi rero nanone ukwiriye kwitondera ni ukwitondera amavuta y'ubwoko bwose akoreshwa mu gikoni. Amavuta y'ubwoko bwose akoreshwa mu gikoni, ayo uzi yose akoreshwa mu gikoni mu guteka, ayo mavuta uyavaho maze ukayoboka inzira yo guteka ukoresheje amazi, gutogosa. Ikindi ni uko ibintu byose birimo isukari, ibintu byose bikozwe mu isukari, byose ubivaho. Ikindi, ibintu byose bikoze mu ifarini y'umweru, ari imigati, byose ubicikwaho. kandi
n'umuceri w'umweru nawo uwucikaho cyangwa se urawureka. Kafeyine nayo uyivaho, ndetse n'ibyayi byose by'ubwoko bwose, black tea, green tea, byose ukabireka, kuko biriya iyo ubikoze byose wongeramo isukari. Ibyo rero nabyo ubivaho, ndetse n'ikawa nayo ukayivaho. Nanone ikindi nuko ureka amadrink cyangwa se amaji y'ubwoko bwose bubaho, nabyo ukabireka. Icyo gihe ubatangiye urugendo rwo gukira cyangwa se rwo kwivura diyabete. Ibyo rero iyo uvuye kuri izo ntambwe, hari iyindi ntambwe ujyaho. Intambwe ya kabiri ikurikiraho tuzayiganiraho mu gice cya kabiri. Reka mbashimire kandi mbifurize kugira ubuzima bwiza. Muzakurikirane igice cya kabiri, uburyo bwo kwivura diyabete. Murakoze. Shalom shalom, naho ubutaha.